se munini nkanje wabona nkanje ndambutse ntambutse akubwira ati nyamara umuntu ugumona kuri hano muhungu nta kindi kintu gitagikurikiraho itubwo tewe ariko nibwo ari muhungu disameze nk'umukobwa mumwite Clarisse n'urugero mumwite Cynthia mumwite sibyo kintu kimwe ntari ngombwa kuvugira kuri televiziyo n'imbere yawe ariko ibindi byose erega buri muntu wese agira ibanga mikoro ngo bwiye ubundi bo rero nicyo kibazo cyanyu imana we yakwimye igiki kandi ibyo byose iki yago yakwimye nicyo wihaye ubwo cyangwa umunyamakuru se ntabwo ndi umunyamakuru ko burana nabagiye gutekereza ikintu cyose reka nkubwire rero Clarisse Clarisse reka nkubwire niwe mbwiye ntabwo muteze amatwi asubwa muteza amatwi abadukurikira guteza amatwi oya niba nayanege ngiye kintu nabwira Clarisse atari kugyangano wagiye umuntu abone umuntu aseka akagira ngo ari ibintu babijegeje yo na Clarisse arebye avuga ntuka mu gaseka ariko icyitegerezo cy'undi muntu ariko nago ari ngombwa ngo uvuge imana yagukigeze gutyo nyina ari impamvu ariko rero ntukarenganye imana imana nago ari mbi Clarisse mukobwa cyangwa se Eric musore nga nanze mutimwe mbono urahinduye isura nkanze yindi mbono urasetse nkeneye ko umuntu wese uri kureba iyi televiziyo Impanuro TV ihohoterwa ari kunkorerwa kuri no televiziyo yanyu unkunda mfashe ritangira ikirego kubera yuko bamukurikirane leta na icyo kintu iki kintu kivuga ari kuvuga ngo kimeze ko kivuye ngo umuntu uramwanze usanze umuntu uramukubira mu bidasundi bibyari cyo umuntu umukize muri gereza ngo ugiye kumufunga ahubwo noneho nibyo ntihagiye kubikora urumva nagiye kubikora eh kuko nagireza babyigiramo iyo atavanye nagireza baragufunga ugasanga iyo micira hari kuko nyine ibintu byo kwinyesebura nyine nabona nago mbi yakwinyesebura umurwa muri ako mwagiye mureka kwigisha imico abantu kuri televiziyo Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Ingiri impamvu hari ngi wayisoma ukankura mu bandi ndetse ukanyereka inzira y'urukundo shenge ngiri impamvu singiri impamvu ubwa mbere duhura wambwiye ko nandi wakunze uretse jyewe w'ikibasumba disingiri impamvu yego reka mbahe ikaze rero ku biganiro byacu iyi ni Impanuro TV babwire ngo mukomeze kugira amahoro ndetse n'ibihe byiza ni Ale Paso Kwizera mugiye kubana uyu munsi kandi muzahora muri no kumwe ndishimye cyane kandi ndanezerewe cyane kubwo turi kubana kandi mukamudukurikirana ariko mwibuke mukore subscribe ku bantu batarayikora rero kandi mbabwire ngo mukomeze kugira amahoro y'Imana di mu byo mukora byose rero uyu munsi nakiriye abantu babiri ngaho ndishimye cyane ubushize twa turi kumwe yitwa Clarisse iyi nguyu rero nimushashya ku Impanuro TV ariko musanzwe mumuziye muri kumubona yifunze kuva hasi no matawati ibyo bintu araza tubwira icyo bisobanura byose biraza kugenda neza kuri ya makuru banganza suza abantu ndasuje abantu bose wakuri ku Impanuro TV nayo mbakumbuye nitwa Clarisse Super Trans umukobwa wirwanyeho umukobwa wishakashatse umukobwa uzibye umukobwa uzicyashaka umushatse umuhamagara kuri telefone ngendanwa kuko hari impanuro hari inyigisho hari gasopo hari ibyo mba ngomba kukwigisha nkanakuhanura nkanakubwira ni ibingi uzagira ikikango nimero zanjye ni 0 7 8 17 7 3 7 izo ni nimero za Clarisse Super Trans in Rwanda. Bimeze bite? Uyu prezidenti y'umuntu uyu mushyitsi uyu wewe ni igikwerere yirwanaho arirwanirira agomba ikunda njyewe njyewe ndi poto ndi kumyoto ku bintu bijyanye ukuntu wambaye basi mbere yuko tuza gukomeza genda n'amazina yawe byose tuze kugenda nabitubwira ariko ubanze ubereke ukuntu wifuza nambaye nera Clarisse ndabona ari kuri gatimini umva abuze sibabirebara ndahera hanura cyane ndahera icyo nzi cyane uko
Cameraman nawe naga nagare ayoka ibintu byinshi. Aye. Arabipa akabipiyo. Aya naga girageza arabishoboye mana. Ibyo nawe urabi nago babikunda. Ah, uko tuzana ibintu tudakunda. Je nkuko mubize amazina yange yitwa Tyler. Tyler. Amazina y'nyakuri. Rayitwa Clarisse Tyler yenda mutubwire namazina yose baramwe. Enzi ku mazina yitwa Tyler. Amazina yose yawe naya. Aya, yo nago babikunda. Ibyo nabyo tubyihorere. Tyler ni ibyo. Ubwo nimvuga Tyler ubwo ngo ngakugira nirindi. Abaze nusanga baranyise nyeragakecuru. Aburi soko babikunda. Bahita baryanga akakamvuge. Ariko ni Tyler abandi yo barayaza. Kandi nago narwo risebeza. Umuntu ashaka gutangaza bitewe n'uko nakubonye. Ana meza bete. Oyo. Bimeze nk'iji. Kaze nk'iji. Ijinginje. Ikibaro cyaga Imana arakimaye. Kibaro. Ikibaro ni uruhushya. Kibaro arakeze se. Kakantu babambaye ahangaha. Bagata bakerekana. None ora iki kibaro ngiye ni ikintu ni ngo nahantu ubona ugomba kubita target. Eh. Mbese muri make. Ukuze kuri Ukuze kuri target. Kuki uhitamo kwambara gutya, kuki uhitamo kuba usa gutya, ubundi nkatera, ubundi tuze kwinjira no mu kiganiro nyakuri, ye na Clarisse we. Raza tumara amatiko. Aiza ze kari umugore uzibye ngo wirwanyeho. Yayirwanyeho. Wirwanyeho. Ngazibye. Uremera ko ari umugore? Eh? Uremera ko ari umugore? Ari cyo tabona ze bundo. Eh. Ezo na meze ngawe. Naga meze ngawe. Ah, no umugore. Utandiye kuri ya se. Uzibye bino urabizi? Ibyo bintu noneho namufobeje ahubwo urasobanurira abantu bareba cyangwa abantu bakurikirana Imanuro TV. Tyler, uri umukobwa uri umuhungu? Ni umukobwa, ari utabizi se? Ariko ndi umugabo da. Uri igishegabo? Ni igishegabo. Kuki uhitamo kuba umeze gutya aho kumera nk'uko abandi bakobwa bameze abantu? Impamvu se? Nyinshi ku ntoki. Urabizi. Ipantaro y'abagabo, ndebe iri inkweto wambaye, ni iy'abagabo. Iyi ngiyi? Aya. Ni kose mwijose ni yabagabo ibi bintu bisobanuye iki kuri wowe? Yewe. Undi ngenda kanyamaswa kisazi. Akanyamaswa kisazi k'Imana ariko. Imana nyine hari cyanyohereje gukora. Ngomba gukora kandi. Uri intunga y'Imana? Ntabwo ndi intumwa ariko cyanyohereje. Imana yakoreje kugira ngo. Bandebereho. Bakurebereho. Ubu ni cy'abantu bakugiraho kano kanya nkatera. Ubu ngubu. Biterwa n'ukuntu wenda undi ukundi wabifata. Hari igihe bashobora kumbona nkatayira. Hari umuntu ndebakona ndamushimishije. Ariko ntabwo nyine babikunda bose. Hari n'undi bakona ndamubabaje. Ariko ngiye tayira naje ngo bandebereho. Ushobora kunyigiraho. Ushobora kusobanukirwaho. Urumva ugatuga ati tayira. Burya ntabwo nzi. Hari umuntu ufite umuntu umeze nkatayira. Hari n'ushobora kusobanukirwaho. Ukubambonaga nk'ishitani. Ariko tayira ntabwo ariko ateye. No. Aravuze ngo ari ikintu ushobora kugira imiki kintu bakugira kuri tele bakomereze mikoro ubundi kwanza rero wowe. Ukuntu yakira n'ibyo bya cyasekeje. Urambaje ngo iki? Mama we. Taylor wamubonye muranaziranye wenda simbizi cyane. Yego. Niki kintu wamwigiraho cyangwa abantu bati ngo ari ikintu bashobora kumwigiraho akakanya. Mbere yuko twinjira mu bindi bitandukanye. Oh bo murakoze yabatira yabagewe. Tugomba kuba icyitegererezo cy'abandi bantu. Tugomba kuba icyitegererezo cya sosiyete nyarwanda. Tugomba kuba icyitegererezo cya Afurika. Tugomba kuba icyitegererezo cy'isi yose. Kuko ntago ari ishyano ryagwiriye u Rwanda cyangwa se Kigali ni nk'uko babivuga. Ni ibintu biri aho ngaho byanahozeho batigeze basobanukirwa. Ahubwo bagashimye ko uyu ngubu hari kuba umuntu ashobora guhagarara akavuga ati reka mbasobanurire. Tera icyo asobanuye cyangwa se icyo agomba kwigisha abantu cyangwa nagi icyo nsobanuye icyo ngomba kwigisha abantu nuko uyu munsi yabagiye na Tera n'abandi tuziranyeho cyangwa n'abandi mwigeze kumva ntabwo twigeze twirema. No mu mateka y'iremwa ry'isi, no mu mateka yo kuvuka k'umuntu cyangwa se kubaho k'umuntu nta muntu ugeze agisha inama Imana. Niba waragize amahirwe yo kuvuka uri pasi. Ukisanga uri pasi nkuko ugomba kwitwa pasi ukanagenda mu buryo bwa pasi. Nkagira nabyita nk'ibyago byo kwitwa Eric simvuke nka Eric nkakomeza nka Clarisse. Ntabwo gye nigeze ngisha inama Imana. Tera ntabwo gye zagisha inama Imana. Isomo bigomba gusigira uburi muntu uwo ari we wese. Nuko uyu munsi ari jyewe ejo ari wowe.
ubu mama afite ikikango cyangwa yagize ikikango umuryango wanje ufite ikikango cyangwa yagize ikikango ariko ntabacumuga n'imikinyarwanda ngo ntawusekana umukora ahetse umukobwa ntawusekana umukori ahetse umukobwa icyo bishatse kuvuga uyu munsi nakubwiye ngo umuryango wanje wibaza ibyo ari byo namwe mugafata umwanya muri make nimbuzi ko wabyaye ubwo hari isukanyibutsa sibyo nimbuzi ko wabyaye ukagira useka kuko njye ushobora kuseka atagira cyangwa ugaseka uyu ugasanga umuhungu wabyaye n'uryamana cyangwa se ibyo bintu wanga iwawe birahari tatizwe turanga ku yindi mpamvu turanga ku mpamvu nakuvuga ngo Imana yaranywereje ariko ishobora kuba yankoreramo sinkubwiye ngo bengatayira ariko aribyo ushobora kuvumbura kubitwe na tayira bitwe nabo ufite nukagira umuntu useka tayira ashobora kuba aryamana n'umukobwa cyangwa ngo akaryamana n'undi nimba uzi ko wabyaye irinde kugira ikintu kikoso bavuga ngo uriya muntu nk'umugenda ndamuzi nta muntu wambwiye ngo ndige bagore ayo mukobwa nyine nawe nabyihorera akira Bo cyo wenda no nakomerezagaho n'inzamukiye kumuganugira ngo ugire uti ntugasekana umukori uhetse umukobwa kuko uyu munsi nabwiyagana mu muryango wanyishaka ufite ikikango cyuko ngaragara ariko wowe ufite avantage mu kumenasa umuryango wanjye mu kuseka mu kumva ko wapfushije mu kujya gutya ariko ntabwo uzingo mu bo wabyaye mu bo mwavukanye mu bo bari mu muryango wawe harimo harakura abantu bameze bati harimo harazamuka abantu bameze bati kamwe muko turi muri generation ya buri muntu wese ushaka kwiyadabuta uko yiyumva nakubwiye ngo byahozeho ntabwo umuntu wese arafite kumva ko yarenga kubyo mwita umuco biranagoranye no kubyumva ariko byagorana bitagorana n'aya magingo tuvugana kuki se bitaragorana kumva ko umugore aya magingo arimo kwambara ipantaro yenda erika Christ yenda tuse nkaho tugaruka ubushize ko ari turi kumwe nubwo yenda umuntu ushaka kureba gutya abantu bashaka kwibaza si umuntu ariko none ndagakobwa keza rwose yenda umugore uri umugore yego nabwo akunda umutransmen woman uri umugore wirwanyeho ese yenda tuvuge n'urugero uyu munsi yenda turani Kigali ariko nkuko bitubwiye ubushize mu rugo ni Kayonza hanini cyane tunabivuge urazimuye nyine abanyamakuru baravuga yego nta kibazo nta nibangari narimo by the way bose ntago ntago muri akabati kabisa mu byukuri Karisa tuvuge n'urugero ku ruhande rwawe uyu munsi nkiyo abantu bakubonye yenda wabonye wasobye comments z'ikigano twagiranye ubushize bo nta mwanya mba mfite nta mwanya ubufite icyo mba nakoze mba nagikoze ubwo ni jyewe na n'umutima n'amara hari abantu batandukanye na n'uyu munsi ndashaka kwibaza ku ruhande rwanyu binaturutse ku yenda usibye n'umuco yenda n'icyo ijambo ry'Imana tugenda rivuga ntabwo riba ryemera ibintu mukora sibyo ariko uyu munsi kuba yenda wowe uhagaraze gutyo yenda ukumva umuntu ari se ntabwo akwishimiye se n'abantu benshi mpamya ko yenda ashaka kubatereka mvugane nawe turishaje nawe ibyawe ko waravuga ibintu by'abandi ubundi wowe ibyawe warabimaze ibyanjye ibyanjye turaza kubigaruka ntabwo byishimiye reka tubaze tugarure ku by'ubushize tera nawe ukurikira nawe uraza kumvugana Karise ndakwitabye yewe mama muri runo ruhande rwawe iyo ukomeje kumva ko abantu uyu munsi ntabwo ari abakira muri societe ahari n'abeshi banabikora batarishimira kwenda abantu banabimenya ku ruhande rwawe uba wumva ko ibi bintu murimo mutagomba kubihindura mukabivamo ngo uba wumva bino bintu murimo mutagomba kuhindura mukabivamo iyo ukurikije kwenda abantu batandukanye ariko ni gute umbwira ngo ibi bintu ntagomba kubihindura ukabivamo bivuge ati ibintu bora ari ibintu turamenya ari ibiki bivuge ubundi amugabye ni ibyo kubera kuranabyanga bivuge ibintu by'ubutrasigena byo tuvuge niba ari umuge cyangwa umurezibyane ururezibyane urumuge umurezibyane niki niba ngo niba abakobwa baryamana bahuje abageni abaryamana bahuje ibitsina n'abagabo bokongera ukaryamana n'abandi bantu nawe ahubwo mubaze we mubaze ati mundi wowe ibyo byo kwigira ngo burcyange ibiki ngo byubuge nago bikunda wowe koko narabonye utabikunda yeza ko iyo uvuze ko bikunda ware kuba wadushyigikiye none ubona naje kutatangiye kubyaka kutwa oya ngira ngo tutunaganira by the way hari abantu batandukanye yenda baba banadukurikiye bakene kumenya icyo mu mutekerezaho cyangwa se uko muwa mubifata cyangwa se n'icyo muwa mwifuza ku ruhande rwanyu kugira ngo namwe mujye mugera muri societe hanini cyane wumva mwisanga reka ngusubize nta mpamvu na nke nta n'ikindi gihe nkeneye ko uzumva umbwira ngo mpa mwumva mutava muri ibi bintu umwenda urawugura menjya wuguriye wakuri ngo ukawujugunya nawe uhanga ukawujugunya njye ntabwo nzigiye nabere Clarisse igihe rero ntazigiye nabere Clarisse n'undi atazigiye yabere tuyira
nunda tari jabereka dete na urikwibaza urikwibaza icyo giye nacyo nzi iriyo nazi icyo giye nabereye uwo ndi uyu nguyu nani ikindi giye kizagera unde cyo ndiwe ikindi kandi urambiye ngo hari abantu babikora badashaka ko bivugwa nubundi nyine niba woke wahishije inzu umwe tugomba kugaragara sof no kwiyakira nta bintu byo kumbya ngo ntabwo bari yakira mu mutwe wabo bamba bari ndabivuze mu mutwe wabo hari ikintu kirimo kuburwamo mu mutwe wabo hari ikintu kirimo kuburwamo icyo nchatse kari shasfa ko nta kintu kiri mu mutwe yawo nabwiye ngo hari ikintu kirimo kuburwamo ntabwo mbwiye ko nta kintu kirimo hari ikintu kirimo kuburwamo impamvu y'ikintu kirimo kuburwamo ndayikubwira uri pasi nundi ni Emmanuel nundi ni Eric nundi nindi ninina urumva bafite target yo kuvuga ngo 2021 za narongo y'umugore namushyize hari wowe ufite target yo kuvuga ngo ndu umuge wo mu mutima wo kwihisha munsi ya fondation munsi y'intebe mpore muri byo ngibyo nge mpura n'umuhungu turongorana cyonco acyonco ese amereza abona yahimbutaza bazakwiraho nizihe biraruta ko najye hari nkabwi imana ni imana nakiriyo uwo ndiwe yaba rewa mungize je sais pas comment yaba ari je wabidekara je sais pas comment iki ngenzi nakiriyo ndiwe aho cyo ngiye gukora ni iki societe ya Rwanda nzayifasha iki abantu bambona nzabafasha iki uzambaza nzamusubiza iki ese je nakiteza imbere mu buhe buryo kumbwira rero ngo va muri ibi ngo arabadashaka ko bimenyekana ngo kandi banabikora ngo naga abantu ngo umuco wanje ni LGBTI ntabwo umuco wanje ari kuvuga ngo niba ari umuco ufate Kigali yose ufate igihugu cyose ufate isi yose ufate Afurika yose ibaze ngo nukwere cyo umugore yambara ipantaro atari umugabo reka nyine ngubaze ikintu kibazo wenda cyo tunakiveho twese twese turi hano ku isi twararemwe n'Imana tuzi ko kandi hari n'igihe tuzajya mu ijuru ibyo urabyemera n'ubwo ngo kimwe uramuvuga ngo muzajya mu ijuru kuko utari umuge cyangwa ngo umurezi bene uzajya mu ijuru urete gato yagenda nsoze gato ya nasa na uzajya mu ijuru ijuru tuzarijyamo turariharana n'imirimo yacu izatugera mu ijuru cyangwa gikuta kiri hari urabona hari inyuma hari inyuma ariho ariho hari ijuru ubwo nabonaga kandi se rekaye ari ikintu yenda nabonye abantu babajije ubushize nca kwenda tunagarukaho cyane mbagira ngo dusagire ibitekerezo by'abantu babadukurikira kugira ngo bikomeze kugenda neza cyane hari umuntu wabajije ngo ese abatinganye bazajya mu ijuru tazajya uko bari bona izo abase zo nanzi mpamvu bo reka musubize icyo nshaka kumubwira najya mu ijuru n'abatinganye bazajya mu ijuru nabi gusubije ubushize n'ubundi aje mbisubiremo ntago icyaha gikuru kiruta ikindi ari ubutinganyi iyo kiza ko ari ubutinganyi twebwe ntago twiremye ntituri n'ibimanuka twaremwe n'imana kubw'izo mpamvu kumbwira ngo imana ngo icyaha ngo urunuka cy'ubutinganyi gera ndimi uranyumva neza niba azajya mu ijuru n'umutinganyi azajya mu ijuru icyo ni icya mbere turi na beza nk'uko abivuze icyo ni icya mbere icya kabiri ntabwo nzi neza ko kutajya mu ijuru kwanjye ari ubutinganyi nta nubwo kuba ndi umutinganyi ari ishema kuri jyewe uranyumva neza ntago ari ishema kuri jyewe ku buryo naba nzi neza ko mbirimo kubera indi ndonke mbirimo kubera ubundi buzima bwiza ntago ari ibintu nadekaraye kandi babidekarara ukaba wamubwira uti vayo mpe interview akabwira ati mbabarira ntabwo nshaka kugira ubumenya abo bose ubona bihishe inyuma y'igipangu bahora mu mashuri bihishe utazatumira muri research ari yose ngo babone utazagira inama ngo bakumve adashaka no gura nanjye kandi ubizi neza ko ari umutinganyi uranyumva neza nta nibyo agiye asakuma uzi neza ko ariyo miterere yawe uzi neza ko ariyo miterere yawe ntabwo watinya kujya hano uranyumva neza ntabwo watinya kujya hano umuntu wese ko urakoze cyane mpereza mikoro yine ubundi kwaza kino kibazo yina mbere na mbere ese ubutinganyi ni bubi ntagari ubi kuba bikora ariko ni bubi kuba afite icyo bashaka kwa ko batabikora ubutinganyi ni bubi ase undi naye nabwo nanabivu ubundi se ubutinganyi bugiye isura ntabwo ugira isura kubera iki kubera ayo ugiye ushobora kubikora hari icyo ashobora no kuba urimo ubivuga wowe ngo nyine umeze nka babandi bishe kuri kiriya gikuta umuntu akabona kiriya gikuta nagisimbuka azajya mu ijuru nawe ngo komeza wasame ngo abatinganyi ngo nako bazajya mu ijuru ngo mwebwe muzajya mu ijuru uzazira ibyo wakoze cyangwa ubihemberwe ariko ubutinganyi ni ubutinganyi se ejo ndatari bwiza imana si yaturemye ikadushyira no kuri iyi si abantu babi babereyeho mbikubwire ubundi reka nkubwire ijambo ry'imana mbikubwire neza abantu babi babi tayira se umutinganyi nabikubwiye umuntu abanyabyaha tubere kugira ngo twerekane ko abakristo bariho ubuse abantu bose b'abanyabyaha mu kristo yaboneka gute nanone abakristo babereho kugira ngo berekane ko abanyabyaha bariho si byo ariko nyine iyo tugiye ku butinganyi mwamwese mwakijijwe
ibyo byo cyahoza turabize icyo kibara umwara kihaye kandi nari igi imana bata ari ndiye bahitara kigwe nka ubu ngo wasanga ari byukora ese tayira nago na nica na kindi kintu ngora use wa kumana yanje imana nyina yarabize na urabize mu kitayi ruze ko ndiwe ni imana na yarabize ubu ko imana itanjanye mu ijuri yabimohote emohote pe ariko na usibye ko yanambwe kizajyana mu ijuri yemera yabikubwiye ani natanita nanjyana mu ijuri na uzatungurwa none none ari kuzajya yenda reka akenshi cyane abantu cyangwa se abantu batandukanye bagendera kuri bibilia yera cyangwa se na Quran bitewe nuko amahitamo yabo bifuza abaga turi kana bisilamu izo nizo bibirazo nyezi ba mu iki gihugu bretse gato ya Quran hari bibilia yera hari bibilia ntagatifu akaba na Quran kuki zavuze bibilia yera na Quran gusa yena nuko nyene iyo ngenda ari bibilia yera uyu munsi reka nkwerekeye nda Clarisse reka mbazateyira terane wugezweho kano kanya ni ukuvuga ngo mukanya nari mwaje ati ese ubutinganye ni bubi cyane gutyo arukuntu nsubije ubinyene kuri wowe ikindi kibazo ngiye kukubaza akenshi bino ibitekerezo bitandukanye abantu babitanga bagendeye kuri bibilia ku byanditswe byera muri bibilia ntagatifu cyangwa se yera Bibiliya ntagatifu cyangwa Bibiliya yera. Ni gute se uzakunyigisha Bibiliya wowe aho yandikira aha? Oya wacece. Gato yamanze. Nacece. Unaje nacece kuwundi ni umugore abagore nizo zabo bahora bavuga. Bayihaye ibi bari manita bahaye. Kandi nago abantu abagabo babikunda barimo arambangira uko. Yego. Uyu munsi no mugabo we ni umugore. Ahubwo abantu baziko. Eh? Akari umugabo wanje. No. Okay. Afite wahagarara nawe afite umugabo wawe yego okay nti cyo nabazaje kandi ni umugabo kumugore akesho tugendera kuri bibilia uri kumva niyo dusanga harimo amagambo yagiye yandikwa abantu kenshi banahamya ko ubutinganyi ari bubi abantu nyina iyo ngo ni imana yayanditse ni imana yose ariko twebwe tugendera kuri bibilia yandikiye yanditswe byera imana ahumekeye ku bantu barabyandika ejo akaba binandi imana arabyejeje byo nakazi kabo ahubwo abantu babyanditse babyanduje imana irabyeza ibyo byandika reka nkibariza iki kibazo cyane hari bitandukanye nyine birivuga ku batinganye hari ibyo bavuga ngo si ubutinganye ni bubi ese bishatse kuvuga ko bibilia yaba ariyo ituma abantu banga batinganye cyangwa ubundi batinganye muri nikizera mu buzima busanzwe bibiri tuma banga batinganye mu buhe buryo rero nagira ngo urabitwaje ngo Sodoma na Gomora barimbuwe ngo kubera batinganye se bibiliya ni ubukoloni cyane cyane bw'abirabura bibiliya ni ubukoloni cyane cyane bw'abirabura ushatse kuvuga iki rero nshatse kuvuga yuko abazungu ntago uzumva barata ubutinganyi bafite ibyo bashaka kugeraho no gukora uranyumva ariko mwebwe Afurika yose musoma bibiliya mukazamura ikintu ubutinganyi musoma bibiliya mukazamura Sodoma na Gomora kandi ibyo byimara aho byanagaragaye ntabwo nabivugaho ahubwo mwebwe niba mwebwe muzi gusoma niba mwebwe muzi gusobanukirwa mwebwe muzi gusobanura Jose Pakoma bibiliya idushishikariza kwanga abatinganyi reka banze nkubaze njyewe reka banze nkubaze ubundi oya nana ko gusubiza ibintu baranahindutse cyambwire njyewe nigendere unkoze no mu bwoko oya retse gato yamaze nkubaze mbaza kuko uyu nago umubaze ibyo byabirabura kuko nawe urumwirabura byabirabura aho ngo ndibukorere ese bishatse kuvuga ko ibintu yenda biba dusanga tuvuga yenda tuvuge n'urugero nko mu bakorinto yenda ba gatandatu kuva ku mirongo ese ubundi wazavuza aho wanditse wowe ko numvishije uzi kuboroka iby'abandi ibyo byarakunaniye warabimaze reka nkubwire kano kantu haranditse ngo ntimuyobe abasambanyi abasenga ibyirwamana abahehesa abagabo abakoreshwa iby'imibiri yabo itaremewe abagabo baryamana n'abandi bagabo abajura abanyamururumba abasinzi abatukana n'abanyazi ntibazara ku bwami bw'Imana hanyuma abasigaye aho tubyihorere ubwo mbese nyine ushatse kuva ko ibitari imana ngo utavuze bazajya mu ijuru oya ni barongotane bagende bahora wabona aho baraharanga uzi ikibazo cyanyu wowe kandi uri umukristo iyo uza kuba umunyabyaha cyoko mukiranutse wazaza wowe ubona uko inzira y'Imana ifunguye abakristo uzwi ngo bahora basamye ngo honga inzira y'Imana irafunga gifunga neza kari uko ubundi Imana nayo iravuga ngo nimudatera intambwe irengeje iy'abafarizayi nimuzabona ubwami bw'Imana kuko uhenguka nuko Imana ari kugura ukurira igikuta yamara kugisenya ngo ndasanga agejeje hari hasi ngo murango ngo ndetata twinjirana yamara gusenya ibyo iwa yigendeye yabona ijuru ukabona igikuta cyongekera zamutse ubundi bikamubagire aba ikintu kijyanye n'abakristo nka babandi navuze nyine ibyo tuzanye barabiza wowe ikintu kijyanye n'abakristo mujye mwicecekera muzi kwirwa muvuga ibyo abandi banditse kwandika ibyo byarakunaniye cyo gitabo tunakeneye kaminuza y'ijuru
ngo ngo cyangwa ugafata ngo ngo umuntu ngo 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 yagize ngafite ngo masters masters y'ijuru da kwa ndumva waborotse wanditse ngimana imana araje akugira sengirandika bakamanze nayo mwibariza imana araje irandika imana yakoresheje abantu yakugira ni izina ry'imana ariko mbanze nanabivuge neza ikintu kijyanye n'abanyamakuru n'abanyamakuru ibyo n'umwihaye byo kurwa mutondagiza iminwa mukayizamura muzayitema tubanenge tubanenge TV urukumva cyangwa bivugwa TV namwe tubashiremo kuko mora muvuga abandi undi mukajya no kwirwa mu boro kugira ngo teraye ne wabwiye ndu mukristo yenda kresa yamwe ngo ndu mukatolike uri umukristo uko niyo no buri munyabya kandi uzajya mu ijuru yenda ijuru ijuru nago uzajya warahubwo nge nzajya usigare wasamye umeze ngo ngaragiye mana ngo nabya bindi kandi mana ibizi ibya wishe nibyo bibi ndese tera rega buretse kusubiza mikro maze nkibarize gatoya ukwemera kwawe nukuye ngiye kwemera kwanje uzi kwemera ngira ngiye tayira umwana w'umuntu aranze imana nayo iranze ariko umukristo utazi icyo ashaka n'icyo asaba koko arazi ariko asabira atayira ngo nakizwe kandi ibye nabyo n'ibirebe ufite urugamba nakubwiye ngo umunyabyaha rero kugira ngo werekane ko umukristo ahari umukristo abe rero kugira ngo werekane ko umunyabyaha ahari ni ukuvuga rero ukwemera kwanjye nge fiti nuko umwana w'umuntu anzi n'imana ikabinzi ahubwo wawe uri gujijisha abana umwana w'umuntu kandi imana ibizi icyo nicyo kibazo no that is why akuvuga bavuga ngo umukristo wawe uri ku rugamba wowe urawajwe abagiwe byane urabijya utangiye gucira urubanza tayera wowe ugira ngo wowe wanafungura impamvu ni nyinya biba ni yesa hako mu tangiye gufata za bibilia mukazamura tayera yakijijwe yageze utinganye yaburetse ngeze tayera nzabwo nzaza aho nzajya ndahaza aho nzaza nago banamerukaga tayera ufite inzozi zuko uyu munsi cyangwa ejo ushobora kuzahinduka enda ukavuga ati uburezi byane ndaburetse nasimba bahindura abantu haribo babaremye hoya nzana bureka nago nge ndi imasi ndi kinanira mana ahubwo ni nge ndi ushaka kwibwira abantu nge mana abantu babesha ngo tayira ngo ni mubi ngo nango agira amahane cyangwa ngo yaramunane ni izina ry'Imana tayira nuko atashaka kubabeshya tayira zora tayarinyizwa nzakizwa ngo akoze ijaho kubeshya umwana w'umuntu ngo tayira arakijijwe nongera baje kumbona aho nizira y'Imana nimba ashaka kumakina comedy muze munyinisha comedy nyikine nimba ari filime nyikine ive mu nzira ase cafe cinq cafe amawe emana na emana zo kuno bikundi yo mvuga itivuga ati mwana wanje we imana itivuga ati mwana yanje uriya mwana wanje nubwo avuze kuriya ariko avugishije ukuri naze ko imana inzi nyine uziko natajya ndara na dasenze akumwa abana babantu yirwa bavuga ngo tayera nizira y'Imana barababeshya umuntu uri kubabwira ahubwo nuko nanze kuza kubabeshya nyine naga icyo kibanaga Imana igikunda naga gitanga satani niyo yabirimo injyana kandi satani irabikunda kubeshya abantu ariko Imana ntabwo ikunda njyewe mana we iyo ma we hagati y'Imana na satani ukorerana arare Imana wanda ngorera imana ariko nyine mbashaka gukorera imana nyine nubwo mbikora nyine kije tukanabikoza ariko ngorera imana ariko cya satani ntabwo ngikunda bose wagikunda gutari cyo nta n'igihembo kiguha satani uzi ikibazo cya satani niwe muntu wereka abantu bw'inzira zifunguye ngo uhaca wiruka ariko warafunganye shaho nyine kugira ngo ibyoze satani ushobora kugenda ariko imana ikorera kwereka kino gikuta ukavuga ati ti igikuta uragisenya ugatubona ijuru rirarangaye ewana kwinjiramo ahubwo ukibaza tundi wahagera ugasanga ahandi harafunze ariko satani akwereka ko birangaye ubundi ukinjiramo bifunga nicyo kibazo cya satani ibintu ujya winjiramo neza ko ukaranye azacibwa ahubwo nimba imana yaranabimuhaye azabicibwe zibisanzwe se mbonye mukanya wimyoza karisa muheza ndabonye mukanya yimyoza mbona ntiyishimye neze ko ya uze utishimye cyangwa se uko ya kongeraho yananyanze twa tumaze kuvuga mbere ko nkubaza kino kibazo anyanye ananyanze ngo nako ndumugabo we dakira wa mukobwa kira madamu zibyiwe ye nta kibazo mfitanye ku gisuzo cyateye ngo nta kibazo na kimwe mfitanye hagati y'Imana na Satani ukorerane ukorera Imana ukorera Imana ukorera Imana reka se cafe imana nagira atagi cyo kibari cyo kuvuga ngo nituyikorera reka ese enda kari reka nkubaze ikintu kimwe hangaha
akenshi abantu batandukanye banadukurikiye bakunze kugendera ku byanditswe nk'uko nabikubwiye n'ubundi ese abakristo bakwiye kurwanya amategeko ashyigikira ko abatinganyi bashakana bakwiye kurwanya amategeko ashyigikira ko abatinganyi bashakana ntabwo mbizi niba ayo mategeko ariyo nta nubwo banabyemerewe kandi nabo batarabyo kuko ntago najya kuvuga kuko umuntu urwanya amategeko ntazi neza ko nayo mategeko ahari ntago mbizi ko amategeko ahari nibwo navuga najya icyo mbivugaho ako ntago amategeko mbizi ko ahari kandi ngo nabana babana babyandika ubwo barabyibagiwe imana reka natwikomereza tuniganire mu buzima busanzwe ku ruhande rwawe yenda ku mitekerereze ufite bitewe yenda nuko harahugira ntibakwakire neza harugira bakwakira mu buzima busanzwe byanga byemera hari cyo ufite ku mutima yenda cyangwa se bikubabaza cyangwa bitewe nuko ushobora kugira nk'ahantu akavuga ati si uno mukobwa bare mama we fese uno mukobwa cyane umukobwa cyangwa ibintu nk'ibyo ngibyo cyane wowe ku ruhande rwawe hari kimwe utekereza cyagirira societe umumaro kurutwo kanaka yava ngo nahindutse narese ku mutinga yenda ugasanga agiye kubikora rwihishwa cyangwa se gutyo n'ibindi mu bikorwa runaka uri n'iki cyo nari iki niki ki abanyamakuru namwe ibintu byanyuze ibintu byose uvuga ibyawe iby'abandi ubanze uvuga ibyawe hanyuma uvuga ati nk'uko nkubona ngiyewe ndabona uri umuhungu ari kubigiza umutinganyi hanyuma ubone kubwira nabandi uzaza uri kubwira abantu ngo abana wese uri impumyi ntabwo ubona singe ibyo byose warugejeje yego bijya bimbaho ariko ikintu mita ntekereza ko dufite urugendo rurerure urugendo rurerure dufite rumeze rutya ntabwo ari hari imbaga nyamwinshi niyo igihugu cyacu ari 100% cy'abagirutuye 40% ni LGBTI wiki 40% cyase 45% ni LGBTI iyo mibare uyifite gihamya icyo nshatse kukubwira winsubishamo ko nyifite gihamya nago hari undi mu kwisoma kandi ntabwo najye kwitwa karise kuko ntafite experience y'ubuzima ndimo nabo tububanyemo icyo nshatse kukubwira dufite umukoro wo kukumvika cyangwa se kwerekana ko cyase kwigisha ko kumvisha abantu barahari kandi bakwiye gufatwa kandi bafashwe bakwiye guhabwa akazi kandi bagahabwa bakwiye kwitabwaho kandi bitabwaho badakwiye gusubizwa inyuma kandi basubizwa inyuma ntabwo tugomba kuba igitaramo cy'abandi bose uko abandi batari ibitaramo ntabwo nuko tugiye kubitaramo indayitega ku muhanda ntihinduka igitaramo umusore winjiza abakobwa 4-5 ku munsi ntahinduka igitaramo ntabwo niyumvisha uburyo cy'uko bamenye ko ari umuge cyangwa ari umutrans cyangwa se ari umulesbien bigiye guhinduka ikibazo by'igitaramo umuntu abura akazi kubera ko ari umutrans umuntu abura serivisi kubera ko ari umutrans cyangwa ari umulesbien bihinduka ikibazo dufite mpita mbona icyo gihe nk'uko mbaje ngo ubyumve ute mpita mbona akazi kadasanzwe ni akazi kadasanzwe kugira ngo twereke abantu cyangwa se imbaga nyamwinshi ko abantu nkatwe turahari kandi dukeneye kwitabwaho kandi bitawe dukeneye ubuzima kandi babufite ntabwo dukeneye ko turi abantu bahungabanywa ntabwo dukeneye ko turi abantu bahora bihishahisha ntabwo dukeneye ko turi abantu bari inyuma y'abandi yego natwe turashoboye natwe turatekereza natwe dukwiye kwitabwaho kandi turi imbaga nyamwinshi cyane muri imbaga nyamwinshi cyane ariko ayenda akenshi tuvugane ngiye nkwibaza kino kibazo kubera iki wahisemo kuva kuri Eric Cyubahiro ukaza kuba Clarisse no kuvuga ngo ese ukomeza kwitwa Eric ntabwo ari kujya witwikira nk'uko batwitse weze ujya amazina nga njyewe se ngira amazina atatu agira atatu none se ngo umugengira abiri ngengira abiri ayahe rero nayo nkubwiye ariko najya nkubwire kuki wowe umubyeyi wakubyara akakwita izina rimwe ngo Imana ikagunga ngo ryane ngo ry'ubukristu ubwo nawe ukanduraje kandi ntabwo wabikunda abanyamakuru ikibazo mugira ni cyaha kindi mushaka gucengera ibintu byose mwigize sibindeba ntacyo mbika kandi mukavuga iby'abandi ese undi nk'uko ngiye mbaye n'umukire namye mbivuga ndashaka kuzashyira abanyamakuru hanze nk'abangahe shaka mutazaba icyitegezo ibivugwa TV kuko ibintu byose urabaza amazina ngo umuntu ngo yisu yahisemo nyine kandi se ni ikindi kibazo wumva Clarisse nyibwirira rata tera yari inyunganizi yaratanze ku ruhande rwawe njyewe ntabwo nigeze mpitamo kwitwa Clarisse nzanabisobanura ntabwo amazina njye yavuye kuranga muntu niswe Clarisse bitewe n'uburyo ki Pasi yambonye uburyo ki Manuel yambonye uburyo ki runaka yambonye nibyo byagiye bidekarara kuba nakiswa irindi zina ritari Eric kuko nababwiye ntabwo ari
Clarisse nzwiho nzwiho Cynthia nzwiho Mignon nzwiho Erica nzwiho Clarisse wenda niryo ryabaye successful niryo ryatsinze niryo ryagiye imbere biterwa n'ukuntu wakira umuntu ubonye muri iyo shusho biterwa n'ukuntu usanzwe ukunda umuntu ugaragara nkuko nguko numbaze guko dukunda bitandukanye ushaka ukunda umukobwa wenda ugaragara nkanje cyangwa umutoya nkanje cyangwa se munini nkanje wabona nkanje ndambutse ntambutse akubwira ati nyamara umuntu ugumona kuri hano umuhungu nta kindi kintu gitagikurikiraho itubwo tewe ariko nubwo ari umuhungu disameze nk'umukobwa mu mwite Clarisse n'urugero mu mwite Cynthia mu mwite mu mwite mu mwite mu mwite jewe nagaje wise akwite nyirabihogo niswe nyarogo rya yarinde yahogo je bara rapija urumva rero uko bigenda ntago jewe nigeze mpitamo ntago nigeze mpitamo barababarizwe meji areba bise kigaragara cyo mbabarire simbizi ntago ari ngombwa ngo ntangire urugero kuri mugenzi wanje afite ukwemera ko afite n'icyo ashaka hari Claude ngeze bitashe bitwa Claudine afite n'impamvu arahari cyiza cy'abatiganye babagore rero sha cyiza cy'abatiganye babagore eh cyiza cy'abatiganye babagore nicyo cyakiriya babivuze uri umutinganyi yewe se ndi umutera makofi aya amaze ngo ni Jean Claude barahuriye ahantu nkawe hari abantu ndi burekarame bakagushakira ibiti ajye zose bishakira kabera bako bigeze ibyo bigize byabo cyangwa ujyana bakirizwa barakirijwe nyine tubwirire rata kubera iki wowe uterwa ishema no guhamagarwa mu izina Clarisse nda basuka kujya n'imirita ariko bajya bavuga bati Mignone mama Mignone mama Cynthia mama ki ariko nka Eric fati ni Eric gye ndamutse muhe n'Imana nabwira usibye ikintu kimwe ibindi byose ndabigushimira usibye ikintu kimwe ntari ngombwa kuvugira kuri televiziyo n'imbere yawe ariko ibindi byose erega buri muntu wese agira ibanga ubundi rero nicyo kibazo cyanyu imana we yakwimye igiki kandi ibyo byose ikiyago yakwimye nicyo wihaye ubwo cyangwa ntabwo ndi umunyamakuru ariko buriya nanabagiye gutekereza ikintu ngo yongera kumugira umukobwa pire nangize umuhungu pire eh mawe ibintu ari gukora ikibaru nari kukiha ariko ntabwo ngo ibikunda ariko se uyu mba ndi hano nanone ndi umutipe ntabwo wari kuzajya abandi ikintu cyose reka nkubwire rero Clarisse ariko nkubwire niwe mbwiye abadukurikira guteza amatwi oya niba nayanege ngiye ikintu nabwira Clarisse atari kugira ngo wajye umuntu abone umuntu aseka akagira ngo hari ibintu biba bijegeje rero na Clarisse arebye avuga ntuka mugaseka ariko Clarisse reka mubwire ntabwo imana impamvu yakugize ukabuko nibyo umuntu namubwiye kuva kare Clarisse hari abantu arimo kwigisha harimo hari abantu arimo guhindura hari abari kumwigiraho ibyo ni ibintu bisanzwe Saint Cafe ntacyo wahinduraho ibyo ku mpamvu ze buzabuko kimwe n'uko ejo bude ndahoza abanga babandi azakizwa azakizwa ejo bundi usanga ameze kuna azaba ngo yitwa Eric azaba yitwa Eric aya ni Eric ntabwo babikunda eh cyangwa Michael ariko imana ngeje imana afite impamvu yamugize kuno hari ikindi ashaka guhindura nuhinduka amateka y'abantu bazayumva bishime bone ko imana gukuye kuri cyangwa nutanahinduka hari abandi urimo guhindura buri muntu n'itekerezo cy'icyitegerezo cy'undi muntu ariko ntabwo ari ngombwa ngo uvuge imana yagugize gutyo nyine hari impamvu ariko rero nukarenganya imana imana ntabwo ari mbi abantu ariko babi n'abandi birwa bigeze abakristo ngo barakijijwe bibirwa baca imanza mama Clarisse nawe urimo yewe ntabwo ndimo sinshira abana imanza kuko sinjye wari Kristo nawe turabizi Clarisse mukobwa cyangwa se Eric musore nganze mutimwe mbona urahinduye isura nganze yindi mbona urasetse nukuvuga nkeneye ko umuntu wese uri kureba iyi televiziyo Impanuro TV ihohoterwa ari kunkorerwa kuri no televiziyo yanyu uwunkunda mfashe ritangire ikirego kubera yuko nkeneye yuko uha agaciro uwo ndiwe ntago nkeneye ko udekarara undi muntu kuri jyewe genza agaciro ko kuba ari jyewe ntago ugomba kumenya agaciro ko ngomba kuba we uhuye n'imana rero uravuze ati mpuye n'imana hari ikintu nayibwira hari ikintu nayibwira enda kimwe gutyo sinzi ukuntu wibajije nagira ngo wenda usobanure kuri icyo kintu nayishimira uwo ndiwe
hari cyo nayibaza ariko nayishimira undi pwe entre pwe entre uhuye n'Imana ikintu wayisaba n'ikihe ikintu wayisaba n'ikihe aka kanya nayisaba yuko buri muntu wese uva amaraso atukura kandi ndezi ko nawe uva amaraso y'umwe amenya ngo LGBT yayo niki namufata gute umu trans umu lesbien umuge mumenye namufata gute niki akeneye iki nayisaba guhitishura buri mutima wa buri muntu uwo ari wese kugira ngo amenye transgender niki lesbien niki gay niki ese namufata gute namujyana gute nuko tamubwira yo mwubwira nako mu buryo yenda ubamo yenda ku ruhande rwawe hari ubuzima uburimo bwa buri munsi hari ari inshuti ugira hari abavandimwe ugira mufatanya akazi ka buri munsi kuko byanga byemera ntabwo waba usa gutyo wabonye Karuje arrive ho kwitera gutyo wabonye ka kantu gukora ibitike gutyo wasize inzara neza gutyo wambaye meta gutyo nta mikorere nta kazi ugira mu byukuri ku ruhande rwawe niki kintu ugura n'abantu yenda kika ukumva nawe yenda iyi si wiberamo urashaka kufata imana ibi bintu kuko niba iki na gute byagenda gute nibanga oya ni ikintu ngira ngo yenda tunasaje ni igitekerezo cyangwa oya bo nta muntu ubundi umuntu wese uzimenya ikintu akagitanga cyangwa se akakigaragaza cyangwa se akakivuga ni nko kwivuga ibigwi byaba byiza byaba bibi uba wishuka cyane umunyabwenge ibyo wimenyeho urarucuka rumira ugategeza ko undi muntu akubwira ati wawo ahangaha uri mu kazi ahangaha wakoze ahangaha ni wakoze kuruta uko genaza nkabwira ngo ah ntiyo byagenze kuni mba ah no iryo nibanga ryanjye ntabwo najye kuri televiziyo ngo ngiyo meze n'inyango mba numva ah no mparanira ngo uwambonye uyu munsi neje azambo ndukungu cyangwa se birenze aho kujya bisubira inyuma ube mwiza kuruta yego ikindi kibazo ndabagiye kubaza ubushize waratambutse ava ngo yewe ngo mbega gakumi keza ngo dore mama n'amabere yaraje ubundi ndibwo ritubwira iryo banga ryaba ryo amabere niri ndi umu transgender umu transgender nabwiye ni umuntu wese wamaze guhinduka mu buryo budashobora kumutandukanya n'uwo mugore niba naravutse ndi umugabo we nabwiye ni iyo bigiye kujya ku rwego rwo kuba umu trans wamaze guhindura byinshi wamaze guhinduka uko wiyumvaga kuko hari ibyo natinyaga mbere ariko mu myaka ngezemo numva ndi proud nibyo watinyaga ubu ngubu ukaba urugero nibyo biriho kuvuga ngo dore genda ngo mbisubiremo niba rero ari uburyo babona bagakomanda ngo dore ngo yagize atya dore nibyo nyine byaburaga ubu byaraje kandi ndumva nezerewe ndanabyishimiye ubura nezerewe aha ahubwo se munezerewe nkanjye ndi fier imaze iri fier baterekana amaso byo bikagaragara none ko nyafite ni fier umunezero yenda mu buryo butandukanye hari ibitekerezo cyangwa se abantu batandukanye bagenda batanga bitewe n'isi twiberamo twe dukuruhande ni ikekere gituba kivuga ati ibi biro nima mbirimo niba bitagushimishije ibyo birakureba niba bigushimishije tujyane ku giti cyanjye se ni ibihe bintu bituma uvuga ati ibi bintu biranshimishije niba bigushimishije tujyane mata gushimishije mbitekereza ku bandi se ku ruhande rwe muri wowe jemi indangagaciro zanjye nakubwiye indangagaciro zanjye ni LGBT yacyo ni cyambere icya kabiri nta rugo rubaho nk'urundi rubayo jyewe ni jyewe nkanjye nawe ni wowe nkawe uko mbayeho kose uko ngenda kose uko mbayeho pwe entre birandeba uko ubayeho nuko ukora nuko urya nuko ugira ngo birakureba uko unezerwa nuko ibyo birakora nawe ibyanjye birandeba nta mpamvu nanjye kurwa nk'utaho umwanya wawe nta mpamvu nanjye kugutaho reka nkwibarize nta nk'ikibazo yenda sinshaka ko tuza gutinda ndabona n'amasaha ari kugenda reka nkwibarize n'izindi gahunda zanyu bakuze ngo aba transgender nk'abantu bafite ibitsina bibiri ibyo bintu nibyo koko bo ntabwo ndi umutransigenda ibitsina bibiri ntabwo umutransigenda bisobanuye ibitsina bibiri ntabwo aricyo bisobanuye uzafata ikindi gihe mbaze umutransigenda ni iki umuge ni iki umulesibiyeni ni iki umubayisekishoni ni iki nagira ngo unabisobanurire abantu n'abantu badukurikiye yenda nawe uri kumwe na tera araza kunganira ku cyo araza kuba afite igitekerezo kiruta ku cyo urabaza kuba watanze ndabona nawe yanariwe n'iki n'iki ahubwo uhari ibintu nkozeho numva ni izina ry'imana byo mbabare bigenze gute se imana ijye imbabara njyewe nawe uyu munsi wagira ngo noho rero ahubwo ubutaha uzambabare ariko undisheho
ngubite ngutwikira abantu ngubite kuri top kokakaka nakandi hanyuma wumva makuru yanyu nge nago biraca muneza ariko nzabikora nese ugurije kumubaza umuntu transgender n'urumva ari ibintu bikaze kandi ibintu bikaze ni ibintu abantu bakeneye kumenya kuko men rero rero abantu benshi bashobora kuvuga ngo nuguhindura igicyo gitsina n'umuntu wahisemo icyo kintu nta kindi kintu nimba kurungurwa n'ukurungura nimba kurungurwa n'ukurungurwa ibyo bintu si ibintu byumvikana nibintu ibi nese washaka kumubaza nimba igitsina cye baragikase afite ikindi kintu cyangwa afite bibiri cyo bikarinda gute nagira ngo dusobanure kuri icyo kintu ko abantu babibonye muri comment ubushize umutransigenda ashobora kuba yarahinduje igitsina sibyo njewe ukuntu mbizi ushobora kuba ningo munjewe dushobora kuba meze kuno kambura afite amabere twagenda ukabona afite igitsina cy'abagabo ibyo ni ibintu uba warahinduye ku giti cyawe transgender ari nige nanone ubu meze ku gitsina cyari uko kimeze ariko nta kindi gitsina mushobora guhura nacyo kindi gitsina nk'umujyeyi ubwo nimba ari umeze gutyo na mugabo dushobora guhurana ngo nguwe ntabwo ibyo aribyo bivuze rero ni ukuvuga ni uko ahisemo icyo kintu nta bindi byakotere bizamo ngo ni umubashegishoni ngo ni umuntu ngo ugira gute urumva ngararongorwa ngakarongora rigena abantu barongora ariko ngo bakanarongora nabo kandi bahuje ibitsina nibyo ariko byo wenda yagabikora ubwo nibyo ahisemo ni ukuvuga ngo nimba yarahisemo kareza ku kwinyese baranyira bagakora muru urumva n'ugukorerwa muru ubwo baramukorera umuti ariko ntagashobora guhindukira ngo akubwire ngo ngo ngorereka nawe ngo ukoreremo ariko turabahungu twese ubwo bose ni abahungu ati turabahungu twese ngo nayihindukira ngo ukorere nawe umuti ibyo ngo ni ibyo urumva umutransigenda ari ibyo nabigenderaho nimba ari ukurongorwa ni ukurongorwa nimba ari ukurongora ni ukurongora ibyo ni ibintu byinshi ntabyo kujya kuri kuvangavanga ibintu ngo usange ngo biki n'ibiki umuvangavanga okay urakoze cyane rero ikintu ndi bwongereho kuri ibyo bintu yaravuze si rimwe si kabiri mbasobanurira LGBT cyangwa se ayitihore LGBT LGBT ni ukuvuga ngo ni ibice bigize ni ibice bigize iyo ango ni ibice bigize iyo ka ni ibice bigize icyo gice kiri hariye cyonyine ubusobanuro bwabyo harimo L ariyo lesbian hakamo G ariyo gay hakamo T ariyo trans transgender sibyo ariyo LGBT none iyo bishatse ko hakamo na B ariyo bisexual cyangwa se bisexual mu gifaransa none icyo bishatse kuvuga nababwiye lesbian ni umukobwa ushobora kuryama n'undi mukobwa gay cyo bishatse kuvuga gay atandukanye na transgender woman na trans atandukanye na transgender woman icyo bishatse kuvuga ngiki gay ni wa muntu ushobora kubona ko ni umusore men okay noneho woman yego noneho kugira ngo ndagira ngo turangize abantu bamaze gusobanukirwa icyo kintu nkunze kuvuga LGBT yayi bagisobanukirwe bagisobanukirwe none yo gay ni wa muhungu ushaka kuzabona na Helena rimwe kugutwina urugero nago bose rabage ukabona nyine ni wa mwana uhora humura wikoraho ukuntu yagiye gukora sex ntaga ikora n'umukobwa ayikorana n'umuhungu ariko nawe ari buhindukira akayimukorera abo ni bo bage ni kuvuga ngo ni mpanguye abo ni bo bage abo ni bo bage n'uburyo kibagaragara physically bitandukanye n'uburyo kimutrans agaragara n'uburyo kimustreet agaragara mustreet ni umuhungu usanzwe uraho nganye ne kugitamenya se ndahagira naho uburyo ki umuge agaragara ntaga ari bwo umu bisexual agaragara bisexual nshaka kubwira ni wa muhungu ushaka guhura nange umuhungu akandongora yahura n'umukobwa akamurongora ariko icyo gihe nabwo yidekarana nk'umuge kuko nabwo uzamubona nakwikoraho nk'uko umuge uzamubona imyitwarire nk'iyo umuge uzamubona gukundana cyane akururana cyane nk'uko umuge akururana na mugenzi we nk'uko umuge w'umuhungu yambara yisiga bakunze kugaragaraho turabero tura tutagira kara Helena rimwe kwafi ukuntu ama 20 amameta amwe hina rimwe gusa utujingisa ukuntu ubona ko nyine bikurura biri atuye bigaragara ko byanga bikunda afite uburyo cyateye bitandukanye mu bisexual
bisection wa unduza una makote sinzi ariko muri buhure irijoro akagucishaho yagira ku mukobwa nawe akagucisha kuko rimwe na rimwe aho bimufatiye akahagusanga arasha no gushaka n'umugore yajya mu kabari yansanga yati mpereza nkagacaho ariko ntago uzayimubonaho niryo tandukaniro riri muri ayo muri izo nyuguti enye mbahaye arizo zigize LGBT hazaho iyo ai ariyo intersex ariko ntayo tugira kugeza unaka hese turabone yaba y'umuntu ufite ibitsina bibiri mu gihugu cyacu niyo intersex no kuvuga rero ubusobanuro bwa LGBT nduva mburangije ariko ku mutransgender wenda ariho nshimangira ko niho mbarizwa umutransgender woman numuhungu wavutse nk'umuhungu ariko wamaze guhindura mind wamaze kwakira mind n'undi akagombye kuba ajua wamaze guhindukira byose physically byose kuburyo ejo zambona na mabere niba mfite ubushobozi bwo kuyashaka ayishyiraho ejo zambona na mabone niba mfite buretse se wimbazi washatse n'insobanuro transgender niki nuza kumbaza ibinyegereye cyangwa binyerekeye uraza kubimbwira nabwo transgender woman ni kuvuga ngo ni wa muhungu wavukanye agapipi k'abahungu urumva ariko tuvugana afite hormone nizo zimufasha kuba yakakira uwo ari we niba nifuje amabere afite amafaranga ndakubitaho hormone amabere aze niba nifuze face nziza mbona ko iri atire gukurura umugabo ndayishaka mpaka nyibonye niba nifuje umusatsi mwiza ndawushaka mpaka nkubonye niba nifuze gusa nk'umukobwa kubera ko niko nkururwa gusa icyo gihimita nkora icyo bita gushanjoma imiterere ku buryo wowe uwo tuvukana twakinanya ziko ndumuhu ariko najya kumbona muri nyakaza kwa gute tumubona na demarche nkiriya gute asubiza nkakuriya gute agenda kuriya gute yabona areba nkakuriya ni ya shanjoma y'ubuzima ariho bahera bati ni umutransgender kuko jya mu njuwaro rimwe yo kurongorwa gusa sindongora ndarongorwa gusa bisobanura ngo ntago ndi umuge ndi umutransgender transgender man ni umukobwa wakagombye kuba afite nawe igitsina gabo yagishatse yakibona urumva biba bitandukanye muranabyibwira ahubwo mba mushaka kutuzimuza mu kinyabupfura cyacu rero nk'uko twabitojwe tugomba kubasobanurira mukumva kuko natwe dufite nakubwiye ngo ni akazi kujya dusobanura igihugu cyacu dusobanura ababyeyi bacu dusobanura abaturanyi bacu dusobanura bakuru bacu na barumuna bacu bamenye uko bafata abo barimo kubona afite impinduka gusa ntabwo nzajya ndangiza ikiganiro ntatanze inama ntabwo kuba uri mu rugo rwawe unejejwe no kwirirwa mu kazi unejejwe no kwirirwa upitapita muri biransize utazi uburere bw'abana bawe ntacyo bimaze kuko aya magingo dufite amakesi y'abana barimo kuba bagiye bitewe n'ababarera dufite amakese y'abana barimo kuba bagiye bitewe naho nabo n'ikigare bagendamo biranwa nabo urumva uko wowe wigiye mu byawe ukareka umwana akimereza atya turi guhura n'abana bari kwa kuba bagiye mu myaka 12 14 15 dufite n'iyindi kese yo kuba ababyeyi ubwo n'ababyeyi tubadubwira nakajya umuntu kubona umuntu wese ngo mwezi be cyangwa n'umugenga yateye umva y'uko icyo kintu ni izina ry'Imana ari ishyano ryaguye 20% turuzuye pe ariko 80% uzasanga ari imibereho hari igihe uzasanga ni ibintu njye mbwe mbwira ababyeyi arakivukanye kiba kinagaragara n'ikintu kimubamo harabizamo icya mbere cyo ibintu bigeze muri bingahe icya mbere ashobora kujya mu buge cya burezi bien bitewe na famiye hari igihe famiye guhohotera hari igihe barafashwe ku ngufu agafatwa ku ngufu wenda ari uwo wahuje igitsina cyane bagihuza cyangwa se agafatwa ku ngufu byandi by'ababyeyi bahisha umwana akavuka yanga igitsina gabo cyangwa yanga igitsina gore uri kubyumva kuko cyamuhohoteye ashobora no kuvuka noneho bamufashe nibyo mwobagira bakamufata ku ngufu agifashijwemo n'uwo bahuje igitsina ibyo binakabyinjiramo ashobora kuba ari ahantu ku mashuri cyangwa hano runaka hano cyangwa amapati yagiyemo akakijyamo icyo kintu akagitesinga kumva kiraryoshye aragikose ni ukuvuga ngo we mubyeyi kurikirana umwana wawe nimba mvuga ko icyo kintu utakimukeneyeho kireke icyo ngicyo hari n'undi muntu uvuga ugasanga ni umwana wanjye nigeze ajya muri ibyo ngibyo ngo ngere nge na kigare njyamo nta n'ahantu mbarizwa niko navutse nisanga nta kigare njya njyamo kandi nzahabwa nje ku kiganiro cyangwa abandi ariko mba ari kumwe n'abahungu n'abakobwa ndanabanga nta nubwo tujya tunagendana duhura gutyo gusa ariko sibimbuza kuyubaha nta kigare njyamo none se yenda ku ruhande rwawe Clarisse atubwiye ati njyewe namenye ubwenge nabyirutse numva nikundira abahungu aho umuhungu yicaye nkumva
Niwaba abatrasi nyine abatrasi ubundi kintu kizabakwere abatrasi abatrasi none se wowe ku ruhande rwawe niko bavuze cyangwa nawe wabigiyemo kubera inshuti cyangwa nako niba navuga ngo numutrasmen ngo nago niko navutse ntanugo none wabinyigishije nabyisanze mu kwizana n'umunota kugeza none ifata ikimbizo ndavuga ati bigenzo kukikwereka ko nabyo ndimo nje ni mbambo numva kukubana kunda n'umukobwa n'ibintu bisanzwe ngo ari wese iki cyakabiri na kigari nshobora kujyamo ngo uvuge ngo nukura ngo umukobwa wese tugomba kuryamana hari nabunanga no kuvugisha cyangwa bikanagenda gute nibyo mba nkubwira nago umuntu wese azagufata nta nubwo bivana nk'umuco sinza gukunda abandi ibintu bibindi bibazamo sinzi imba babyihingamo arejya navuka ariko agasanga nanone ameze nk'umuhungu ndukavuga ati nundi nari kuba umuhungu nayo gukora iki hako yagiye ureko avuga ati nka Clarisse ashaka yari kuba umukobwa n'ibintu babigaragara uvuga ati yaba umukobwa bishatse ariko nyine nako bimurimo imbere nibimwemerera kuba wenyine nibyo niyo mpamvu itubona biratunguye bigiye n'inyuma umuntu ahise aba umukobwa neza neza cyangwa aba umugabo cy'abakobwa cyangwa aba cy'abagabo turi kumva ariko njye nibyo nabwiraga abantu iki cyakabiri n'agasakoshi ke rwose na leta ubwayo iki kintu igomba nimba bumva ko icyo kintu igomba gucika nuko bakijyamo bakakinjamo bakakigisha abantu bakagishyira hanze ntabwo twebwe tuza hano ngo tubwire abantu ngo bagikore ahubwo ni ukugira ngo we mubyeyi umwana wayameze gute gikurikirana icyo kintu pana guhita uvuga ngo umwana wanjye byagenze uku nkubu njyewe naraje mu babyeyi bamwe barambwira tuti ikintu kintu uzakivuga ariko ndakivuze ndanakibakoreye bamenye ngo bamukurikirane leta na icyo kintu iki kintu kivuga ariko uvuga ngo kimeze uku kivuye ngo umuntu uramwanze usanze umuriro uramukubira mu bidasundi bibyari cyo umuntu umukize muri gereza ngo ugiye kumufunga ahubwo noneho nibya ntihagiye kubikora urumva nagiye kubikora kuko nagereza babyigiramo iyo atavanye nagereza baragufunga ugasanga iyo micira hari kuko nyine ibintu byo kwinyesebura nyine nabona ntabwo mbi yakwinyesebura ako mwajye mureka kwigisha imico abantu kuri televiziyo ahubwo umunyarwanda wese umubyeyi wese uzagira ikikango cy'ubuzima abona adafitiye ubusobanuro twatanze nimero kandi tubereyeho kuba icyigisho cy'abandi sibyo tubereyeho kuba impuguro z'abandi ntimugaterwe ipfunwe no kudusanga mu tugisha inama nkaritwe twagatewe ipfunwe no kugira ngo tubiyereke niba nakwiyeretse nkabwira ngo ndahari wangisha inama ngo ni umwana umeze gutya nagura ifo fere atansiyo ukoresha tuba tunabaze gusa nk'umubyeyi akubwiye tife kwa urakora iki urakora iki nabi cyane nda nabi kugukomeza je murambi babwira murambiye nabi kandi umwana we niwe turi mu rukundo ambwira nabi ngo nigezwera abagore ni umwana we umwana we turi mu rukundo gusa umumama umwe niwe nashimye kwakunje karitse baranze nta murutanze ntago nabirushakisha kugango ngiye ndahimba byandi baza abantu bagahimba ngo umuntu akazi ukajya abona yituroye ngo ni murezi bene ngiye yanjye barabizi rwose n'imana irabizi n'umwana w'umuntu na famiye ariko umuntu araje arambwira ngo nigezwe abagore amwana we kandi ngo we mana we ananuka ni ukuvuga ngo badusange iyo umuntu agusanga urumva byagenze gutyo wahise ujya gutereta umwana we cyangwa umwana we niwe waje kukwishakira ati yabimbwiye we nk'umuntu uje kusebya ngo mu bantu nyine kandi ngo maze igihe abikizaho tubibaranze ubwo nyine ngabwiye abantu ngo ababwiye agashya ngaravumbuye amvumburiraho noneho erekana ikibaru cyaranye ngo da ushyizwe n'abagore ariko nyine twarakundanaga naricecekeye nyine namwe ntabwo amubwiye ko ndi n'umwana wawe wapi uya mama we mama ari ubizi ariko aramubwiye duti buriya nibyo uyu nguyu yavugaga cyagiye ngo ntuseke ibicyariya ngo gikubangayitse cye wa mugani we dusubiremo mama umukobwa baca umugani mu kinyarwanda bagira bati ntawusekana umukori ahetse umukobwa ngo ntawusekana umukori ahetse umukobwa kinyarwanda kirangaye nawe nyine ababyeyi umubyeyi naza kubwira nabi ngo uvuge ngo nindi uzi ko wabyaye wenda reka mvuge ngiye niwe ndagiye nta mwana afite ifite kwihagaraho ku gitere ngavuga ati ngewe tayilande umurezi bene cyangwa ndabikora cyangwa simbikora umwana abyaye umwana ariko ukaba ufite umwana oya nawe fite ariko umufite nta n'uwuteganya umwana mawe ahubwo vuba ahangaha ariko kwaje ngewe ndi kubitegura imana izabifashamo kandi ndabizi kuko hari impamvu ndiho barambwira abantu ngo hari impamvu ndiho iyo mpamvu ndiho nta mwana w'umuntu ugomba kuza kunzana ibintu by'ikibaro cye cyarangiye ngo mva ngo imana ngo irabuze nk'ikibaro cye cyarangiye kandi ikibaro cye gikomeje uzi iyo mwise tageti mwafora mawe hadashya igakubita aburanza nzabakubita izaso ry'umutwe ry'umuntu warikoreraga ari risanzwe
ubwo ngubwo nyine nimbuzi ko wabyaye nukaje ngubwira umuntu ngo mubwire nawe ungiyewe ni ibintu mbambabwira ariko ngiye nganana abantu tuganira cyangwa duhura mbabwiye kugira ngo wabyumve ababyeyi hari igihe umbwira nk'uko nguko ni umwana tutaba tutararyamanye ukajya kumwiga kugira ngo umweke ko cyakintu gishoboka ejo ukabona abayuko kuko ababyeyi bese bakunda kuva ibyo bintu usanga abana baba ari byo barimo cyangwa se ugashidukana nabyo byemo nyuma ariko kugira ngo umwereke ko byose bishoboka ewan wavuga ati mana reka nkwereke none wamumeriwe cyangwa mubwiye nkwereke wamuperiwe umwana yankubise ikivani kirarangira none kugira ngo kirangire ndabanza nkwereke ngikwereke ugahita ugira ati ugafora ati ibyo bintu urumva ari byo kwihimura urumva ari byo nakubwiye nta rugo rubaho nk'ukundi rubayeho ngira kirazira yanjye ngira uko ngenda ndagira uko agenda agira uko akunda gusa ikigaragara cyo shimangiye udusore twinshi tujya ducuritse imitwe uzanazamura ikiganiro cy'abatinganyi ukumva ati ce baniwe ejo dusangara hepfo babiyuguje bano barara bakomangira abandi bagenzi babo ukisanga amakupure na makupure wezi uwo muhungu utagenda n'andi bakobwa ngo abe kupure ebyiri z'abantu babiri batandukanyije ibitsina nawe kugenda nawe ukabona ni kururukururukuru irakururukuru urundi ibigamije iki ariko bambona ntambutse karahise niyambariye utwenda twanjye nk'uko nguko bati yaciye ibintu ntabwo abazi baciye ibintu iyo bari abahungu bose bacuritse imitwe ababyeyi bose batwihaye abarya ku mayutube bakajya gutuka karahise ntabwo bindeba simfite n'umwanya wo gusubira cyane nawe uwo ndiwe nduwo nguwo wanuka utanuka rwose ndabivuze kuri no televiziyo ni rimwe nigeze kujyaho mbona sinzi ngo wowe ngo nuza kizwe ukamara amazi sinzi ngo ni wowe ngo ni njyewe ndagira ngo mbamenyeshe ko ndajya mbamenyeshe ko izo komenti zanyu nta niri na rimwe zishaka kugira icyo zihindura kuri njyewe nta niri na rimwe nta n'igice n'iki ngiki kuko iyo mba ufite ubushobozi ndababwiye ngo nyuzwe n'uko kwiyakira birati ntabwo ikintu kizwi uyu munsi kubona namaze kwiyakira nafashe igihe kinini cyo kubitekereza nkafata igihe kinini cyo kurwana n'umubiri nkafata igihe kinini cyo kurwana n'umutima no kurwana n'ubwonko bwanjye ntabwo nagera ahangaha uzi mbwira ubusa imbere yanjye nababwiye sinzabeshya isi sinzabeshya afurika sinzabeshya igihugu sinzabeshya n'umuryango wanjye unyakire ubireke epuwe entro ibyo birahari byo kuza mbwira ngo nguri komenti ngo sinzi ngo wanutse nababwiye iki mutuke nta mwanya mfite kwasubiza inshuti zanjye uwo ndiwe nduwo nguwo mfite uburyo kimbayeho ntabwo bumva kuntuka ko aricyo gishobora kunkumvika kunesha agaciro ngo ibyo byatuma nkumvika urumva ntawe nutse nawe mbwiye nabi nawe ngize iki kumbwira ngo uriya ngo yahinduye abantu urahinduye abantu gute na Mose ntiyabishoboye guhindura abantu nawe yasabaga uburenganzira akabona kubita ku rutare amazi akaboneka katayatangagaza ariko umuntu uri ahangaha i Kigali araza ati ndaguha igipangu bamaze kubona bingahe amagi ngo tuvugane ndarimize uzaba ageranye enda ndarimize ntacyo nongeyeho mbere yuko dusoza numbaze bigeze n'ahangaha mbere yuko dusoza ati byaba bigeze hehe ntumbaze ibipangu byarabonetse simbishinzwe he dada yo Yesu amaze kubona bingahe kuko ngo byaba bigeze hehe enda kare mbere yuko dusoza ashaka ko tugera ku musozo by'umwihariko nagira ngo yenda use nkaho ugira ijambo yenda mu by'ukuri runaka yenda batandukana ko ushobora kuba yenda ushobora kumeze gutyo yenda ati si amahitamo yawe cyangwa se ari n'amahitamo yawe wahisemo bitewe n'inshuti cyangwa se n'abandi runaka mwagiye mugenda kumenshi nza surabizi neza n'ingero natangaga ku ruhande rwawe ntugatangire urugero njye nuzongeye gutanga urugero nujya n'undi wumva avuga ngo antanzeho urugero ko ari ibyo nigize uzamubwira tuzamusangira guha ikibonezamvugo muri buno buryo rero ubundi hari icyo abantu bakabaye bakwigiraho tukuvaho tujya kuri tera tunasoza hari icyo abantu bakagombye kuba bakwigiraho uyu munsi hari icyo abantu bakagombye kuba bakwigiraho uyu munsi abantu duhurije muri kominotezi cyangwa abantu basanzwe ni ukuvuga ngo kano kanya dukurikiwe n'abantu bose yego hari abo muri kominotezi zanyu hari n'abazizi runaka yego ni ikintu wabwira abantu bintu muri rusange nabivuze icyo aje twumva nacyumvishije njye nabivuze nabwiye ntibagomba kumenya ko njye ndava amaraso atukura nk'uko nawe uyava ndashoboye nk'uko nawe ushoboye ndashatse kuvuga ngo icyo agomba kunyigiraho niba nshobora kwidekarara nkavugana ndemera uwo ndiwe ariko aricyo nagufasha mu buzima busanzwe nshoboye gukora nshoboye kwigisha nshoboye ubushize naguhaye introduction yanjye voice yanjye warayumvishije nshobora kuba najya kuri stage yanjye nkizihiza abantu uranyumva neza ntabwo rero ubu kwizihiza ari pasi uzabishobora wenyine nanjye nabishobora
Tingira impamvu Hangi wahisemo Ukankura mu bandi Ndetse ukanyereka inzira y'urukundo Shenge mbwira impamvu Disimbwira impamvu Ubwa mbere duhura wambwiye ko nandi wakunze uretse jyewe w'ikibasumba Disimbwira impamvu Shenge mbwira impamvu Nibyo wabishobora. Umugore uzivye wirwanye. Je nitwa Karis. Byaturutse ku buryo bambona ariko anyumve neza kandi ndamuferesise ahageze Karis Karasira ndagukunda by'umwihariko ngira ipfunwe ry'uko ntarahura nawe. Uburyo aririmba buranye inspira cyane. Aririmba nka karirimbo ka kamwe twigendera turebe ma. Uko na kwe inspira igikoko. Uzagire neza ugendereye. Ibyisi nibanga ritaziguye. Uzagire neza ugendereye. Ineza uzagusanga imbere. Kandi Felicitations aho maze kugera ndagukunda mawe aya byanje baranyemeje aya kana kimwe jewe nawe ndamubitse ni Jay Paul ah mawe raka aba mawe Wow, itunda tunda. Abari ku mikarago ye yigendera acakaza agaruka iyo ma agenda gace ajyana. Yakoze cyane rero Karise ndabashimiye natera ndabashimiye. Natwe turagushimiye. Urumva ntavunika. Amwabwiye babyumvishe. Keza Imani byose iraje ibihindure. Namwe ari mudukurikira rero mwabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza ni Impanuro TV. Twa turi kumwe na ba super trans na ba super trans dore nguwo nguwo umwite uko ushaka cyangwa se umwite uko ubibona ariko gusa mu byukuri turabizi twese turabana b'Imana ariko dufatanye tunafashanye kugira ngo byose bikomeze kugera neza rero ibiganiro byacu byo nakagaruka ndabakunda cyane nanjye kandi mukomeze kugira ibihe byiza Imana ikomeze kubarinda Ingira impamvu Hangi wahisemo Ukankura mu bandi Ndetse ukanyereka inzira y'urukundo Shenge mbwira impamvu Disimbwira impamvu Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe